Road 250. Gufata impyisi nk'inyamaswa itagira ubwenge binyuze mu migani miremire ntabwo byari umwihariko w'inyandiko zo mu rurimi rw'Ikinyarwanda gusa, kuko no mu bitabo by'ururimi rw'Igifaransa hagaragaramo imyandiko igaragaza impyisi nk'inyamaswa ihenda ubwenge n'izindi. Muri iki cyegeranyo tugiye kubabwira ubuzima n'imibereho by'impyisi. Iyi ni Road 250, njye nitwa Aho Guteta Theodette. Mu myandiko y'Ikinyarwanda yagaragaje impyisi nk'itazi gushishoza, twavugamo bakame n'impyisi, ihene n'impyisi n'indi itandukanye. Ndetse no mu mashuri yisumbuye by'umwihariko mu cyiciro rusange hagaragaramo imyandiko yo gusoma itandukanye igaragaza impyisi nk'inyamaswa itagira ubwenge, aho by'umwihariko yarushukaga ubwenge n'urukwavu. Ibyo byatumye abantu benshi bafata impyisi nk'inyamaswa isanzwe kandi idafite icyo ishoboye. Nubwo bimeze bityo, impyisi ni inyamaswa z'ubwenge buhambaye kandi ibaho mu buryo butangaje, kugera ubwo ibarirwa mu nyamaswa zitinyitse ziba mu ishyamba bitewe n'ubushobozi bwayo. Impyisi kandi ibarirwa mu nyamaswa z'inkazi n'intare zidapfa kwigongera, kuko inshuro nyinshi usanga zirwanira umuhigo nubwo waba wishwe n'intare. Ubudahangarwa bw'impyisi kandi buturuka ku rwasaya rwayo rukomeye, ku buryo bushobora guhekenya kandi rukajanjagura igufwa ry'inzovu. Ubusanzwe mu muryango w'impyisi harimo ubwoko bune butandukanye. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe impyisi zirangwa no kugira ibidomo binini ku ruhu rwazo, kuko uko zigenda zitandukanye ni nako n'imiterere n'imigaragarire y'amabara bigaragaza itandukaniro. Mu buryo bugaragara impyisi ijya gusa n'imbwa ariko ikagira imiterere ijya kumera neza nk'iy'injangwe. Iyi mpyisi ikunda kwitwa impyisi iseka. Iyi mpyisi irakomeye bihagije kandi niyo nini mu muryango w'impyisi. Ingabo n'ingore zose zirasa, uretse ko ingore iba ari nini ugereranije n'ingabo. Kugeza ubu ku rwego rw'isi habarirwa impyisi ziri hagati y'ibihumbi 27 n'ibihumbi 47. Umuvuduko wayo ku isaha ushobora kugera kuri kilometero 60. Impyisi ishobora gupima kilogarama ziri hagati ya 40 na 64. Igihagararo cy'impyisi gishobora kubarirwa hagati ya santimetero 70 na 91. Uburebure bwayo buri hagati ya santimetero 95 na santimetero 166. Uretse mu Rwanda nanone izi mpyisi zifite amabara y'ibidomo kuri ubu zikunda kugaragara henshi muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara. Twavuga mu bihugu nka Chad, Centre Africa, Sudani y'Epfo, Ethiopia, Kenya, Tanzania, Botswana, Angola, Namibia no mu bice bya Afurika y'Epfo. Izi mpyisi zikunda kuba mu bukenke, mu bihuru no mu ishyamba ritari inzitane. Mu bijyanye n'imibanire hagati yazo, izi nyamaswa zibaho nk'izindi nyamabere zitandukanye. Mu gihe cya nijoro zireba neza cyane, ibyo bituma zihiga. Noneho ku manywa zikamara igihe kinini ziryamye hafi y'imyobo yazo. Ziba mu miryango aho umuryango uyoborwa n'impyisi n'ingore.
kugira ngo izi nyamaswa zerekane agace kazo zikoresha guca imbibi zikoresheje ibinono hanyuma zikifashisha ururende ruva mu buhago rw'intare iyo zishatse kuganga zijya kure y'imyobo yazo nubwo bukaba ubundi buryo bwo kwerekana agace zirimo zigira amajwi agera kure cyane ibyo bikazifasha mu buryo bwo guhanahana amakuru n'izindi zo mu bwoko zibarizwamo impyisi zifite ibidomo ku ruhu n'indyo ya byose kuko zitungwa n'ibintu bitandukanye nko guhiga no kurya ibisigazwa byasigajwe n'izindi ndyanyama ndetse n'amagi n'imbuto iyo iyi mpyisi igiye guhiga iri yonyine ihiga inyamabere nto nk'inkwavu imbwebwe ingunzu inyoni n'ibisiga amafi inzoka n'amayezi iyo zigiye guhiga ari nyinshi zihiga inyamabere nini nk'amoko y'inshyi atandukanye impara imparage impongoro isatura n'ibindi ubu bwoko bw'impyisi ikigabo gishobora kwimya ibigore byinshi kubwagura ushobora kuba igihe icyo ari cyo cyose mu mezi ageze umwaka iyo ikigore kigiye kubwagurirwa kibwegeka amezi ane kandi kongera kwima ku yindi nshuro bikorwa hagati y'amezi 11 n'amezi 21 ikigore kibwaguje mu isenga kandi kibwagura ibwana hagati y'ikibwana kimwe n'ibibwana bibiri ariko inshuro nyinshi biba ari ibibwana bibiri impyisi z'ingore nizo zonyine ziba zifite inshingano zo kwita ku bibwana no kubireba iyo ikibwana kimaze hagati y'ibyumweru bibiri na bitandatu nyina ibivanaho yabibwaguye ikabijyana mu isenga rusange ibibwana bibwagaguza nibura kugeza ku mezi 8 kandi bigacucwa hagati y'amezi 12 na 18 ibibwana biba bikuze ku kigero gihagije hagati y'imyaka 2-3 impyisi y'ingabo iva mu muryango yavukiyemo ku myaka 2 mu gihe impyisi y'ingore ihaguma muri iki gihe impyisi zifite idomo ku ruhu muri afurika y'epfo zisa naho zitekanye mu byanya bikomeye ingenzi zazo zo mu gice cya afurika y'uburengerazuba zirimo guhura n'ibibazo bikenewe gutuma umubare wazo ugabanuka cyane muri ibyo bibazo birimo uhohoterwa n'abantu binyuze mu kuzitega imitego uzirasa nubwo zaba ziba mu byanya kuko baba bakeka ko zizavamo zikajya kubarira amatungo cyangwa nabo zikabahutaza mu buryo bumwe cyangwa ubundi iyi ni roti 250 njye nitwa ako guteta tawodete kugira ngo mukomeze kudukurikira mukore subscribe share na like Road 250.